Buretse sha mwe. Ariko agatego kararyoha. Noneho bagukangiye akantu kameze gute, wa muceri w'abakanga bagashyiramo ibintu by'ibirungo. Mwakemura kubeshya, ni ibyo mwitinda. Noneho iyo bafashe igitoki bagashyiramo inyama, bagashyiramo None se wumva numva enja bya Nyine babyita ibitoki, ntabwo babyita ngo agatogo. Agatogo ni ibitovu, ubu ni ukuba babihinnye nyine bakavuga ngo ni agatogo, ni agatogo. Wewe ndumva rero, wewe ndumva. Agatogo. Wowe Kera bahitaga nkubwira, mwebwe mwari ibintu mwitiranye. Kera baravugaga ngo tugiye gusura umuntu mu gihugu, bagahita bavuga ngo nyine muri Togo. None se Togo urumva nyine ni igihugu? Agatogo bihuriye. Wowe iyo bavuze agatogo, wowe uhita wumva ngo Togo, ngo ibitovu. Mwana roge mani. We ndumva ukiri muri. None se reka nkubaze. Hajya ni agatogo, agatogo, agatogo. Ubu ngiye ko ari ibitoki. Ni agatogo nyine, ni igitoki nyine bashyizemo isosi y'inyama, bashyizemo utuntu. Inunu, inunu. Oya. Nta bindi bitoki. Ni akanyamunyu, ni akanyamunyu. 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 Cyamuri nabo musigaye murya n'ibibuno by'abantu ntayimwe. None akanyamunyu. Ubundi wowe Musigaye murya n'ibibuno by'abantu. Inyamunyu, inyamunyu, inyamunyu. Noneho zimwe zifite ibere ringana kuna. Inyamunyu. Inyamunyu. Inyomunyo, inyomunyo. Inyamunyu. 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 Agatogo rero urabona ni igitoki cy'inyamunyu nyine batetse neza, bagashyiramo isosi y'inyama, bagashyiramo utunyama nyine, tunyama, noneho bagashyiramo ikirungo kigahita kimera noneho neza, kigatukura bye bye noneho. Ambo shamani rero hari n'ahantu hari ngiye n'ibyo bintu ngo by'ibinyo byanyu n'iby'ibitogo, nako niba ari n'ibitogo byanyu mujye mubyirira manje. None se ubwo uradutobotse? Njyewe reka mbadutse, hari ahantu ngiye mani, hari ahantu nyine mani twaye bari bamwe. None se ubwo ngubwo ukaba ugiye ute nyine? Akasha, njyewe hari umuntu wari wandanze, reka nigendere, ubwo tuza, ubwo naheza. Ubwo ngubwo nyine ntaribi nyine, namba wigendeye nta wasi. Ubwo ngubwo twari tugiye kugukozaho nyine hirya hari ahantu batega aka gatogo ngo ubanze unakarebe. Hano hirya batega agatogo. Nabibi igendere, ubwo nyine tuzahura ubutaha. Ubwo nyine tuzaba tubona. Yewe ga data we, mbega umugi, mbega umugi, mbega umugi! Uyu niwe mugi? Yewe we. Ako shaka undi ntanahamagaye na wa muhungu wanjye ubu ndamukura hera. Reka nze muhamagare. Haro. Sha nukuvuga ngo mujyi nawe utaka. Ni nawe ugezemo. Sha ndabona hari amazu meza. Meza yo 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 yo. Nahageze. Uyu niwe mujyi njya numva mujya muravuga. Sha reka mujya muwusiramo murakavuna umuheto mwaguye ahantu heza. None ubwo ndakugeraho nti ndi mu kayira kameze nk'umweru ntabwo napfa kumenya ibintu bikozemo. Ngo ngomye nkuzamuke turahurira haruguru. Ubwo ningera ku wundi muhanda udasa nk'uyu ndakubwira. Irazimye sha. Yamaye irazimye. Ishizemo umuriro se sha none ndacaginga hehe bahu. Yampaye nka data. Ngo nyine turahurira ruguru. Nyagasani nyagasani none rutaganira none se izi mihanda zose ndamenya ziragana hehera. Uya ni umuhanda niba nawe ni umuhanda ndamenya se imihanda yambwiye ngo tuzamuke duhurire mari iyihe bahu nyampaye nk'abanyarwanda ntakusharika nkwereke jewe Firizo muzehe ntabwo rwose nigeze nyuba kuva na kera reka njyewe muyo mbonye jewe nta ndanyura aha ngaha. Karabuze pe. Amani byiyorewe ntabwo bizi mani. Ubu ngubu inzara imereye nabi. Shaka zindanje muri Kigali kwaba udafite akazi. Udafite imitwe. Hafi. Inzara izatwica paka. Sha bebe. Ahubwo ndikubona hariya ndikubona urusaza rufite ingofero. Sha rura rusaza rero rw'ibigofero. Basha wareka tukarukura mu ibiceri. Reka ahubwo turushakemo amafaranga. Wowe ukuntu zimeze. Uragiye. Urabona yuko afite impano. Uyimurye. Ukimara kuyimurya wikomeye. Nanjye ndahita nza ngize ko udufaranga afite ahantu cyangwa kandi kantu n'agatelefoni nawe twikomeye. Wowe genda rwa rupangu ahubwo reka nze reka nze tuyakuremo sha. Mukomere sha. Mukomere cyane muzehe. Bite byawe se sha? Amakuru ni meza. Nawe se amakuru yari meza cyane. Sha mwari rwose ibintu byose ni sawa bimeze neza cyane. Ibintu iyo bimeze sawa rero. Ibintu biri ruzungu kabisa. Bari ruzungu rwose. Cyane cyane. Cyane cyane pe. Ese sha ko ndabura umunyamujyi cyane sha. Mujyi tuwusaziyemo rwose. Musaziyemo? Cyane ubu ngubu umujyi twawuvukiyemo reba n'aho tugeze. Cyane ubu ngubu umujyi ni kabisa. Sha nanjye mvuye mu cyaro nyine nzamuka nje nangaha. Sha karibu mu mujyi karibu mu mujyi. Nanjye nje mu mujyi sha. Karibu mu mujyi rwose ko ndabona hameze neza yewe. Sha hameze neza dore amazu dore. Amatara ku mihanda ibintu byinshi. Byacanze amazu meza dore. Oya ntibigucange niko umujyi umeze nyine nta nuko buko. Nyagasani nyagasani. Ndabona hari hose. Reka ubona hari hose, dore aha hose ni amatara, dore nubona ku muhanda, dore amazu. Ese sha ndabona uri umunyamugi cyane. Ndi umunyamugi rwose, mugi tuwe uzaza. None se hari umugabo bita Pangarasi, ni umwana wanjye. Pangarasi ndamuzi. Uramuzi se? Yego sha, zigera amahirwe rwose. None se iyi nzira kabisa byari byancanze, ino nzira n'iyi byancanze. Nawe se iyi nzira niyo igana aho ngaho kwa Ntuze wowe umuhungu wanjye uriya? Cyane rwose, iyi nzira uragenda ugahita ukata hariya ukabugezeyo. Inzu yiwe yubatsemo hirya mo gakeya. Yubatsemo hariya hirya? Mo muri cya gicurirwa nyine ubona ko amazu ameze neza cyane. Ndahabona sha. Hariya niho yubatse. Reka nkwerekere, reka tujyaneyo. Reka tujyaneyo makugeze. Reka tujyaneyo uhangeze. Reka tujyaneyo. Reka tujyaneyo. Muze ariko rero ntabwo twazana igikapu enda nkakugezamo hano nkahita nkujyanayo neza. Untwaza igikapu? Ako nawe nyine ni umwana mwiza sha. Akira ntwaza rwose. Nta kibazo. Tugende nkugeze cyane. Ntabwo ugisiye. Nawe ubundi Kigali rwose ni. Reka mu cyaro buriya none buriya mu cyaro haba hameze nabi. Harakeye, harasa neza. Ntubibona? Iyo ngiyo ndabona reba reba hose, dore ukuntu hameze hose. Harasa neza cyane. Niko sha, ndabona harakeye, harasa neza. Harakeye rwose, dore harakeye, Kigali irakeye rwose. Harakeye pe. Ariko muze nangize akabazo gatonya. Kunyara nyine, nagira ngo nyare hano hepfo kugeza dukomezanye mugezeyo. Ushaka kujya kwihagarika rero? Ngaho ugenda. Genda ariko ubanguke. Reka nzongere vava. Ugenda ubanguke sha. Reka nzongere vava. Ugenda ubanguke ukomeze. Ndaje. Ndashaka kugerayo hakiri kare sha. Ndimo ndaje gatoya. Gira vuba. Ese no muhungu ukatanabanguka ngo tugende. Ubu yagiye aracyihagarika koko. Ariko se ubundi nanibaza. Kigali naho burya barahinga. Yampaye. Naho n'ibishyimbo n'ibigori. Nzi ko ari mu bazungu batakwikoza isuka, none dore yampaye. Arahinga ni Kigali burya. Yampaye nga muzefiriza. Ndabona n'intoki n'ibiki byose birahari. Yego ko yego kuri. Akusura mwana nagabanguka ngo tugende. Niko sha banguka tugende sha. Nta mwana ra. Mbese kuntinza. Reka negereze wenda. Negereze. Uzi ko amasaha amaze kuba 10. Ese ko amasaha amaze kuba 10 umuntu wagiye kunyara. Nta ugiye no kwira n'ukuri. Telefoni yanzimiye byibura ngo ndebe n'isaha. Uyu muntu se ntamenya amamwoka byaramwe. Byamuhaye nk'abanyarwanda. Ibi ni ibiki bahu? Amasaha ashize ari 10. Nicaye akabuno kahiye. Noneho akusha ibi ni ibiki bahu? Nanze kwivira mu cyaro. Simundeberara bahu. Ibi ni ibiki bahu? Ibi ni ibiki? Yewe. Uko sha? Oh shit! Oh. Nibigira. Usiro uraho. Ukomesha. Bimeze ute ko muri hagenda? Byihoresha nk'umuntu arambwiye ngo urikumva kantwaze igikapu tujyane kwa Pangarasi ku muhungu wanjye. Noneho arambwira ngo agiye kunyara, ambwira ngo agiye kunyara, aragenda none ubu ngubu ashize amasaha 10, ashize amasaha 10. Pangarasi? Ndamuzi. Ese ubundi- Pangarasi uwo nguwo rero. Ese ubundi muzehe, kumbona inzara ikwishe wanariye? Cange iki se sha, umuntu byose anyambuye igikapu cyanjye aragenda aragitwaye, arambwiye ngo agiye ngo kwihagarika, tuzamukanye ambwira ngo ajye kujya kwa Pangarasi. None ubu rero atajya gusoba nyine, ngo agiye gusoba twariye, none byancanze pe. Uwo muntu se nta nimero z'ufite ngo ubundi umuhamagare? Reka reka, na n'izina rye naryo yambwiye. Yamaye, ubwo se uramubona utera? Ubwo nyine nanjye ubwo sinzi, ariko byancanze mwa, byancanze pe. Nta phone ufite se ngo umuhamagare? Ndayifite, ariko ni cya gitelefoni bita ngo ni fumati. Hey! Nicyo umuhungu wanjye yari yampaye. Iyo rero niyo Pangarasi. nziza. Cyazimye rero, cyazimye nyine sha. Yazimye? Ubura umuriro kayanga muri Kigali, umuriro no ku muhanda uba uhari. Sha, nabuze umuriro nyine, byancanze sha. None se muzehe, ako gafone kawe wakamaye nkene nkakwakira umuriro aho hirya, ayikuzana harimo umuriro, ko n'uwo muntu wumva yagutwara igikapu ari bubaje. Hakwana mugani yabashe sha, yabashe rwose, yabahageze. Oya, yabaje reka muzengera we rwose, uri umunyabwenge, yabaje. Cyane, reka nkwereke. Yabaje. Kiragenda uyicomeke, uhita uyizana. Iyo fumati yanjye rero nyine sha, ikunda kujya n'umuriro sha. Iminota 2 ndabanje mushite. Simbuka sha, simbuka, reka mutegereze, wenda genda ubanguke sha. Turashize none. Uwere nkawe. Sawa, genda ihute, ihute sha. Ntakuye umwana ubu uracyanyarara nta kumiro ntacyo. Mbonye umuriro sha, nakongera ngahamagara umuhungu nyakaza akantora. Uyu mwana njyewe ngiye guca muri iyi nzira yaciyemo sha, ndebane nawe. Ariko se ubundi wa telefoni we ndamubona ntibahuwe? Ako nacyo ndaje nce muri iyi nzira mbarebe, bajye twahurira nangaha amaje kureba. Ako sha, reka nze ndebe sha, reka njyeyo. Umuruho wa Kigali ye, naranze kuza inaha ngaha, unaranze kuza ina ubu koko sha, reka hanze ntagege. Umuhoro. Abakita smartphone bro. Ako nakumutamiye. Nakumutamiye. Ahubwo se wasanze mwiki? Dore harimo ibikombe. Yo! Ibikombe bibiri. Dore ko Ubwo buri muntu ni kimwe kimwe. Ijyanire ibikombe ibyawe. N'ikiyiko bana. Ijyanire. Dore agafone kawe. Umva rero, umva rero, umva rero. Agafone tukagabana. Ugabana nande? Tukagabana n'ibi bikombe n'uyu muhoro tugurisha. N'imihoro n'ibiyiko. Nitwarire agafone. Tugabana, tugurisha uyu muhoro tuyagabana, tugabana ikikombe kimwe kimwe. Ubwo nguko rero zana nako gafone hano. Ah, konye mbere uko. Tahana ibikombe Oya. byawe n'ibiyiko. Oya. Egerayo. Ibi bikombe tugabana kimwe kimwe, umuhoro tugurisha tuyagabana, tugurisha tahana. Ariko sha, Yesu! reka mbabaze, muhagarare aho ngaho, muhagarare aho sha, reka mbabaze. Ni gute umbwira ngo ugiye kuntwaza mukaba mubitera imirwi mubigabana? Siko cyangwa mushatse kunyambura sha ibyanjye sha? Uru rusaza Ariko ndi kwambura ngo warusaza we. Kamusaza turaruko. Ubundi uru rusaza uru Uretse reka mbaze, mbabaze sha, uretse Wewe wagisaza we. Ubundi uruwaye wagisaza we. Telefone wayihande ngo warusaza. Telefone yanjye, uretse. Wayihaye nde wagisaza? Umva wagisaza wambesire we, urusaza rubazo ko Warusaza we. Wanjye we wambesire we. Iwanyu bariyahuye se? Noneho, yewe data we, ziranyishe.